La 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 la. Wumva amajwi, nakubwiye, hari abantu bagira amajwi atari ayo gushakisha, nibo bayanga. Wumva muri filime, wumva ijwi, mbwira ku nkunda. Niyo filime turora kabona Pyar Hai. La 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 la. Rohiti, umukobwa yacitse ikizongwe, uwo mukobwa yacitse ikizongwe. Batari bajya kure, maze hari uwongera abicomekaho byacomorewe araka bomba. Agakobwa kari kacitse ikizongwe kumvishijwe hakurya. Rohiti kagiye guhamagara, asubirayo. Bafite ubwato yakundaga kwiberamo hano yatabaga mu rugo. Ibi nibyo bita amageto. Bakubye bya biziki, nyiri umuziki nyiri umunsi mukuru w'amavuko arategetse. Ni umukobwa ashaka kwiyumvira ijwi ryari hakurya. Niyo mpamvu umuntu uzanumire jyewe yanganye no kukubwira mu munsi mukuru wawe w'amavuko. Ibikobwa byose bigira amavuko bikandoberaho. Cyarebye umusore, komeza umva akaririmbo. Niyo mpamvu iyi filime muri The One Video Library yongeye gusubiramo kugira ngo usobanukirwe n'imiziki irimo. The moon, the stars, the flowers, ukwezi, inyenyeri n'indabyo. Umva amagambo. फूल और खुशबू ये तो सारे पुराने हैं, ताजा ताजा Byose birishimirana. है, हम उसके दीवाने हैं। Nasarishijwe n'umukobwa. Umva akaririmbo, umva amagambo arimo. अरे काली घटाएं, बरखा सा Ibirere, ibicu, imvura n'ibihu bicaho. काली घटाएं, बरखा, सावन। Ibicu, imvura, ibirere byose bicaho. ताजा ताजा कली खिली है, हम उसके Ahagaragara indabyo, unasarishijwe n'umukobwa. Ni amagambo amarata umusore. Hari abantu uroba, ureba nawe ubwawe uri umugabo ukaroba. Uyu musore ejo bundi twari kumwe, ejo bundi aharambwira ati: "Yanga nakurobye." Ni nanjye nuko ngo uwo musore mwiza abasumba bose, abaruta bose, araka Hrithik Roshan niyo mazina ye, yagarutse yitwa Rohiti. Umukobwa nawe yari yakunze ni umukobwa w'umukire. Uyu musore iwabo ni abakene. Mwibuka arara mu cyumba kimwe na karumuna ke, iwabo ni abakene. Yacunze neza nyiri umunsi mukuru w'amavuko, yarobye, ntabwo arimo kubyina. Kijyaho kumwerekeraho n'abandi barakizana. Ni igisore cyiza byo. अंदाज है उसके नए Ni mushyashya. नया नया दीवानापन। Ubusazi bwe ngo nabwo ni bushyashya. Umva amagambo, ni mushyashya n'ubusazi bwe ni ubushyashya. अंदाज है उसके नए Niyo magambo asubiwemo. नया नया दीवानापन, पहना के ताज जवानी का Ubuto गया। buramugaragaramo, ndetse ubuto kumugaragaramo yaramuririmbiye bituma umukobwa ajya kuzimya ya keke y'amavuko, ntabwo yari yakayishimije mbere. कल की बातें हो। Akaririmbo kari hano, umusore yaraje n'ijwi rye. Niyo mpamvu yanga yagiye ku minsi mikuru y'ibikobwa byageze amavuko. Yanga mbabarira usobanurire, nta na filimi ihari ukavuga usanga kiravuga ngo sobanurira, bikunda kundoba. Uyu musore niwe mu bantu basa nanjye, benda gusa nanjye, usibye ko nawe adasa nanjye, ndacyamurutaho. Araka Hrithik Roshan. Umusore araririmba byo, umusore araririmba byo mwiza yakoze atirondereza. Aho ugenda ugasanga ikigabo kimwe kirareshya n'impyiko y'ihene ngo: "Ariko abakobwa barankunda." Ibyo ni bya kadogo fisi mujya mwumva. है रूप में इतना सादापन तो कितना सुंदर होगा मन, बिन गहने और सिंगार बिना वो तो लगती है दुल्हन। She looks as pretty as a bride, ngo ni mwiza wagira ngo ni umugeni. Ni amagambo ari mu ndirimbo. Ibyo mbabwira nibyo kuko nibyiyandika. झुमके। Nararebaga karoba koko. Uririmba ni nyiri indirimbo, kandi uririmba ni nyiri ijwi, kandi uririmba ni nyiri imiterere, ni nawe we. मिली है, हम उसके दीवाने हैं। Sari nawe हम उसके दीवाने हैं। Dore filime, iyi ni filime. सारे फूल Usibye kudakwiye gucikwa n'indirimbo zamo सारे फूल ubwazo, nazo ni filime yindi. ताजा ताजा कली खिली है, हम उसके दीवाने हैं। Sarishwa n'umukobwa.